Haleluya, Yesu ashimwe. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cya Samweli, ibice byaho 19, umurongo waho wa 18, tugeze ku murongo waho wa 24. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Sawuli akurikira Dawidi, nuko Dawidi arahaguruka aracika, asanga Samweli i Rama, amutekerereza ibyo Sawuli yamukoreye byose. Bukeye ahagurukana na Samweli batura i Nayoti. Hanyuma babwira Sawuli bati, Dawidi ari i Nayoti i Rama. Sawuli atuma intumwa gufata Dawidi, zihageze zisanga umutwe w'abahanuzi bahanura Samweli ahagaze aho nk'umutware wabo. Maze umwuka w'Imana aza ku ntumwa za Sawuli, nazo zirahanura. Babibwira Sawuli, atuma izindi ntumwa, nazo zirahanura. Arongera atuma izindi ubwa gatatu, nazo zirahanura. Bukeye arihagurukira